Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki 27 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2024. Twa twinjiye mu studio za radio umwe nk'ibisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, aho turi buze kureba imishyikirano hagati ya Congo ndetse na Leta y'u Rwanda, aho byarimo bibera hariya muri Angola i Rwanda. Aho mu buryo twari twitize kuko twarabizi neza ko Congo yarangije kuzirika rugonde hene barabagabo ba Kigali, iriya tsinda riyobowe na mwuzukuru wa Ngurube ari we Nduhungirehe. Mu by'ukuri twamye kugenda tubona ko ku bantu bakomeje gukurikirana diplomasi ya Congo, twamye kugenda tubibona cyane cyane ko mu by'ukuri iyi ntambara muri Congo ngo tujya dukunda kuvuga ko ari RDF iri mu kurwana hariya muri Congo, kibigaragaza nta kindi kuko iyo batumiye imishyikirano hakagombye kugenda abahagariye 23. Ariko kuva ibi byose byatangira imyaka itatu igiye gushira, imishyikirano iri hagati y'u Rwanda na Congo bigaragara ko mu by'ukuri ya bihugu bibiri birwanye. Nubwo u Rwanda RDF yo yambutse imipaka ihita ihindura izina ikitwa 23, ibi byose bikaba ari ukuri kugira tuvuge hano kuri radio umwe tukatubiziranyeho. Mu buryo rero butatunguranye, Leta y'u Rwanda ikaba yivanye mu mishyikirano ya Rwanda. Ese harakurikiraho iki? Ibi byose twamaze kugira tubereka uburyo Felix yakomeje kumetriza amacenga ya Paul Kagame. Nibyo twaba dukunda kuvuga ngo indyaryahimwa n'indyamirizi. Muntu bita Felix yabanje yiga Kagame, yiga inkotanyi, yamenya diplomasi zabo, arabanza areba abazifasha mu buryo bwa lobbying. Fachi bose arabegera, ubundi Fachi atoranya timu izamufasha kugenda badebrokora imwe mu mapfundo umuntu bita Paul Kagame n'aba imperialist babagiye bazirika Congo. Rero kaba mu by'ukuri abantu bajyaga bagenda bavuga bati se kuki Congo itakora offensive ngo yirwaneho, ariko izi ntambara nk'umuntu bita Fachi barangije kubisobanura ko izi ntambara atari iza Paul Kagame ahubwo ari iza ba imperialist, byamusabaga kubanza gukora diplomasi mu rwego rwo hejuru nawe akishaka amaboko. Ibi byose yarangije kubigeraho haba muri UN, mu by'ukuri basabye Kagame kuva muri Congo, haba muri Komite Europeyeni, byose ni kimwe basabye Kagame kuva muri Congo. Congo ikomeza kugenda rwose ijyana ibintu mu buryo buri smoothi. Umuntu bita Fachi ashyira diplomasi imbere, nubwo yitegura militeroma igipimo maze kugeraho ntawe utakibona ko mu by'ukuri intambara yeruye iyo ntambara yeruye izanaba byanze bikunze. Agatsiko kaba kakomeje kugenda kizirika kihambira bwako iyi mishyikirano bagiye mu by'ukuri bagenda bazana ya manyanga bakoresheje kwa Habyarimana. Ariko kwa Habyarimana ntabwo twabarenganya, ba Museveni bari bamenye ari ya manyanga bakoresheje kwa ba Oboti, niko byari bimeze. Akaba ari ibintu twagiye tugenda tubona ko mu by'ukuri uko ibintu byagiye bikurikirana, ibyo byo tuvuga ngo ibyabaye kwa Habyarimana nibyo abarundi bigiyeho kudiringa n'agatsiko na sisteme y'ubucakura gafite muri Congo. Naho niko byagenze, bagiye biyadabuta ziriya ntambara zo muri za 90, uburyo Habyarimana bamukinnye uriya mukino ba Museveni. Ibyo ngibyo ntabwo byakoze i Burundi cyangwa bikure muri Congo. Kandi mpamvu ubona ko umuntu bita Fachi yakomeje kugenda atwara ino ntambara buhoro buhoro kandi ayimetriza ku buryo amaze kugera ku gipimo cyo hejuru abataribona bose. Sinzi Leta y'u Rwanda ikomeje kugenda noneho ntisobanura ko iri muri Congo ngo ubwirinzi bwacu ngo ntitwabuvanaho. Ubwo barasinye kera ko bagomba kuzavanaho ingabo n'ibiki byose, nubwo bajya entregame bavuga ngo FDLR ngo kuyisenya kuki dataha tudaboro. Ikaba ni Abanyarwanda baratsiko kagomba kubanza kumenya ko muri Congo hari 400,000 by'impunzi zigomba gutaha kandi mu cyubahiro. Ntabwo ari 400,000 gusa, kuko uri byirebye mu bihugu byose ku isi yose impunzi ziri muri za miliyoni. Aho agatsiko ngo nibaze ngo bapfukamye ngo bageze gute, ariko bakirengagiza ko muri za 90 bafashe imbunda bakarwana kugira ngo batahe mu cyubahiro. Ibi byose nibyo tubwira abantu ngo
amateka nta kintu yatwigishije. Kagame ngo ngiye ngo nzarwana ngo biciye muziye nzira ngo bigenze gute? Ibi byose bitwereka ko nta kintu twize ku byabaye kera, kuko iki gihe ba Kagame bari impunzi mu nkambi ziyo za Nakivale, za Rukungiri, za Cyangwari, za Cyakawane, za Cyakatu, abandi bari za Mushiha, abandi bari hehe? Kuki batatashe nk'uko babisabwaga, bashakaga izo za revendication politike zabo? Akaba ari ikibazo rero gikomeye cyane, dukomeza kugenda tureba abantu ko harimo ikibazo abantu bakomeje kugenda bitiranya, ariko bo ngo ubwo bwirinzi bwabo ngo bashyira muri Congo ntibavuga ahantu buherereye, ntabwo bavuga ahantu buherereye. Akaba ari ikibazo gikomeye cyane rero, aho tugumya kugenda tureba ko mu by'ukuri ibi bintu abantu bakomeje kugenda bavuga, twakomeje tugenda tuvuga, ariko abantu ntabwo babona ko mu by'ukuri iyi ntambara irimo igenda yegereza kuri point final, irimo yegereza ahantu hatari heza. Ariko igihugu cya Kongo kikaba gikomeje kugenda mu by'ukuri Faci ashyira imbere diplomasi, ariko militeroma yakomeza kwirubizaho imbaraga. Ibi byo arazifite, none ukabona ko n'imbaraga za diplomasi ayo magenda zisoza bigeze aho bishyushye. Umuntu bita Faci na timu yiwe bakaba bakomeje kugenda batsinda diplomasi, aho Nduhungire na timu bahagarariye bivanye mu biganiro, u Rwanda rwivanye mu biganiro. Ese byagenze gute? Babaye nka hari umusore ngo wigeze kurongora ariko ashobora kuba yari ikiremba, noneho kibazo ko abantu ngo bajyaga kumviriza ngo barebe niba umuhungu wabo akazi yagashoboye, bajya kuryama uri hafi mu gucya, nta basore bari hanze ntacyo bumvishije, ngo sinzi ukuntu igitanda cyageze gutya kiba kiracitse. Abantu bazi bya bitanda bya kera basore babaga barongoye babaga baguze, hadutanda bitaga teremuka, twari tworoshye cyane. Igitanda gicitse, umusore ngo aravuze induru cyane ngo igitanda cyaguye, cyamuvanye aho umwami yavanye busikete, yitwa mu gitondo yitwaza ko ari igitanda cyaguye aricyo cyatumye akazi kamunanira. Nibyo rero nabo byababayeho, abantu ba Kigali bagize gutyo bati ko Kongo ikomeje kutuzirikwa kajwiga, biraza kugenda gute, ibi tuzabisohokamo gute? Kera kabaye, ejo hashize mukaba mwibuka yuko mu by'ukuri hari minisitiri w'ubucamanza, minisitiri wa justice Mutamba, ubwo yari Goma hari aganiriza abanyururu hariya muri ku Munzenze hari Goma, akaba aravuze ati igihugu cy'u Rwanda cyaduteye, izi nkozi z'ibibi zaduteye, tugomba kuza batsinda, ndetse umuntu bita Paul Kagame tukamufata tukamucira urubanza. I Kigali rero ngo byabateye ubwoba ngo bishoboka gute ko minisitiri w'ubucamanza Mutamba yaza kuvugira aya magambo akomeye ngo kuri metero nkeya cyane uvuye ku mupaka. Ntabwo baje Rubavu, stili Goma ni muri Congo, kandi yiganirizaga abanyururu abwira ati iyi ntambara tuzayitsinda, mwihangane, iyi ntambara tuzayitsinda. Kandi umuntu bita Paul Kagame n'akari agatsiko bafatanyije kuduteza umutekano muke, tuzabafata kandi tuzabacira urubanza, tuzabashyira mu nkiko. Ibi bikaba nabyo byateye ikibazo i Kigali, aho mwabonye ko umuvugizi wa guverinoma Yolanda nawe Yolanda Macron nawe rwose yafashe ikaramu akandika kuri Twitter ati rwose ibintu biteye ubwoba, ibintu birakabije, ibintu minisitiri yaje kuvugira, minisitiri w'ubucamanza yaje kuvugira hafi muri metero nkeya uvuye ku mupaka w'u Rwanda, kandi bakirengagiza ko naho ari muri Congo. Kandi ibi byose ni ukuri. Ese bateye ubwoba ni bafite ubwoba ko se Congo izaza igafata abayobozi bayoboye izi ntambara zose muri Congo iyi myaka yose? Ibi byose ni ibintu ubona ko mu by'ukuri bakaba aribyo banitwaje bagenderaho ngo kubera ayo magambo n'iki byose ngo ni treat cyangwa ni agasomborotso ku Rwanda. Ariko ibi byose mu by'ukuri akaba ari bimwe nababwiraga inti abagabo, umuntu bita Faci yakomeje kugenda aborohereza cyane mu mvugo bo bitaga ngo ubwirinzi, ariko nta bwirinzi bundi
turabizi twese ko RDF irwanamo hariya imyaka ingahe irashize, ariko tukaba tubona ko iyi ntambara mu by'ukuri irimo igenda yuzuza ibimenyetso bya ngombwa kuba yahita noneho ihindukamo intambara y'ibihugu hagati, intambara yeruye. Ibi niho bigenda byerekeza, kuko niba u Rwanda rwivanye mu masezerano kandi rukiri muri ziriya ntambara, ubundi byo barimo no kugira ngo bavane ingabo zabo hariya, ariko ibi byo tukabona ko nta handi byerekeza, kuko twamaze kugenda tubabwira mu by'ukuri intambara zirakomeje kuri axe eshanu zose, aho tubona ko haba muri Rubero, RDF M23 bakomeje kugenda bahura n'uva gusenya, twari bazaba ari kare bose RDF M23 bakomeje kugenda bahasiga abana ba Rwanda, ariko mu by'ukuri Kagame ntacyo bimubwiye kuva kera no mu ntambara za 90 gupfusha abana 1,000,000 2,000 kugira ngo afate segiteri, ntacyo bimubwiye, ntacyo muri burimo, nta sande bakabe burimo, nta mwana wa bariya ba Rukika Rusisi baba barimo. Niyo mpamvu n'abana ba Rwanda nabo bacika cumu baba batwara, nabo bana ku misozi baba batwara, nabo bagogwe baba bajyana kujya gupfirayo ngo bazabaye ibihugu. Ariko mu by'ukuri Kagame icyo aba ashaka avuga ati ngiye ndashaka insinzi cyangwa ikimvana y'ikimwaro, uko ikiguzi icyo ari cyo cyose, abana bapfa ntabwo ari abanjye, ntacyo muri urimo, nta Ivan urimo, ntacyo bayimubwiye. Kandi koko niko biri, nuko abadiktateri bose bayibara baba bavuga bati tuzatera ubwoba abantu bose, ubundi tuba brain washing, bumve ko bagomba kuzadupfira nk'uko kera bapfiraga umwami. Akaba ari ku bintu bimeze bituma abantu badatekereza ngo bamenye ko izi ntambara zibinjiyemo ari intambara zizasiga zishe abana ndetse zinasenya akarere. Ariho tukaba tuvuga tuti abajenerali, ubundi ko umuntu witwa jenerali n'umuntu ushobora kwiga strategi z'intambara, akiga intambara akamenya niba azayitsinda, akamenya niba azapfusha abandi benshi cyane, akaba yakwavoidinga ibintu nk'ibyo. Akaba ari abagabo bahisemo kuba nk'uko yavuze ngo nibifobagane, Kagame arabazi niba biremeye, niyo mpamvu avuga ati nibifobagane, ibyo nzabibatuma bazabikora. Nk'uko yabwiye ati mubifobagane, n'ibyondo mu buryo mbabwiye kwicaramo byicaramo ntabwo mushobora kubyivanamo. Ikaribyo mu by'ukuri nawe nuko Kagame abakoresha ibyo ashaka byose, kandi mu gihe tuzi yuko ibi byose bakora mu nyungu za ba imperialisti. Intambara zikaba zikomeye cyane mu by'ukuri, Faciye akakomeje kugenda atsinda umutego, atsinda umuntu bita Paul Kagame mu bya diplomasi, aho bivanye mu masezerano ya Rwanda. Ikirakurikiraho ni ikihe? Ko intambara yo muri axe eshanu zikomeje, barekare mwabonye ko mu by'ukuri bagerageje, ariko bakomeje kugenda bakubitwa mu buryo inshuro nyinshi zitandukanye, bakomeje kugenda bagerageza ngo ariko bafata kiriya kibuga cya Pinga, ariko byananiranye. Ariko abana bahaguye ni benshi, abakoronere b'amajoro i Kigali amarira ni menshi cyane, mu bagogwe mu nkambi zabo zo mu Rwanda, izo mu Uganda, muri Kenya amarira ni menshi cyane, abaho bari i Burayi ndetse za Canada na Amerika amarira ni menshi cyane. Murabizi neza abana bagenda bagwa mwizi ntambara, erega ni abasore, ni abagabo b'abantu, ni abafiyanse b'abantu, ni abana b'abantu, kandi iyo miryango nayo ifite umutima. Mu gihe bo mu gatsiko yo ntabwo uzogira wumva ko hari mwene wabo kabari baguyeyo cyangwa mwene wabo Kagame baguyeyo, abo ngabo babarinda ibyo biturika iyo hakurya. Ayo mpamvu tumwe kugenda tubwira abana b'Abanyarwanda mugumya gupfira ubusa mu by'ukuri. Imisozi ya Masisi, imisozi ya Warikare, imisozi ya Rubero, imisozi ya za Rucuro, za Nyiragongo, hariya aho bagumya kugenda batsindwa baborerayo ku misozi, mu gihe baba barimo barwanira inyungu za Paul Kagame n'aba imperialiste mu by'ukuri, bababeshya ngo barimo kujya gucunga umutekano w'u Rwanda, ariko mu by'ukuri ntabwo byo tubizi. Akaba ari intambara zigeza Paul Kagame ku mabuye y'agaciro ya Congo, kugira ngo akomeje gushimisha ba imperialiste baba bashaka kugumya kwiba imitungo ya Congo, ariko bakoresheje abana b'Abanyarwanda mu izi ntambara. Kuko ibintu rero tuvuga ko ari ibintu biteye agahinda kubona abana b'Abanyarwanda bagumye kugenda bapfira mu izi ntambara kandi batazatsinda. Ababanye nanjye kuri radio umwe murabizi neza, Komanda Francois ntacyo nigeze mbahisha, izi ntambara za Congo twakomeje kugenda tubereka uburyo zizagenda. Abagumya kuba bati se kuki Faciye adakubita, ibi byose nabwiye ngo intambara diplomatike ni ikomeye cyane kurusha iy'amasasu. Iy'amasasu yo rwose yarangije kwitegura igihe icyo ari cyo cyose azabikora, igisigaye ni ukubanza gutegura imihanda yose diplomatike, ekonomike, kandi mubona ko Murita Faci arimo kugenda abikora neza cyane. Kandi intambara ukabona ko Faci yashoboye kwishyira ku karubanda, aho noneho aka kanya Murita Paul Kagame ari underground, kuko ntashobora kugira ikindi kintu y'amakarita yari afite yo kuzajijisha komunote interinasiyonali n'abakongomani, izo zose yarazikinishije. Ariko birangiye umuntu bita Paul Kagame diplomasi ye iguye mu mazi, aho tuvuga ko isupu yiwe ikomeje kugenda igwamo
inshishi umuntu bita faci yakomeje kugenda amena umuceri. Ibi byose kandi ni kwakomeje kugenda tubabwira abanyarwanda kazi ko ibi byose twabwiye abantu bakajyana imikino, ariko ikibabaje ni abana b'abanyarwanda ibihumbi n'ibihumbi bamaze kugwa muri izi ntambara, kandi ibi byose bikenesha n'igihugu, kuko ayo madeni yose bagiye bafata mu by'ukuri mumenye ko banyarwanda nyarwanda kazi ari mwe muzayishyura kandi Kagame azaba adahari. Ibi byose tubibwira ni ukajyana imikino, ariko niko bimeze sangira ngo turayibona bariteguye. Sadeke nayo yiyemeje kongeramo batayo zigera kuri 16, hagati ya 16 na 15, byerekana ko barimo bategura ya ntambara ya nyuma nyirizina yo gutsinsura agatsiko muri Kongo. Ibi byose tukaba tugira tubibona ko ese Kagame arabigenza gute? Kuva muri Kongo ni urupfu, kutavayo ni urundi. Nibyo bibi cyane. Ibi byose tukaba tubibabwira ngo Kagame kuva muri Kongo ni urupfu, kugumayo ni bibi kurushaho. Uburyo azahitamo ntabwo tubizi. Azemvuga ati ndinjiramo turwane kiwazi, azabavanamo se, azabwira iki imiryango yaba ari abana baguye muri Kongo ko ari ibihumbi? Ibi byose kandi aba banyarwanda twarababwiye, turabizi neza kumva radio umwe n'andi maradio yose, twagiye tunatubereka ko izi ntambara za Paul Kagame agiye muri Kongo ari ubwiyahuzi, zizahitana abana ba rubanda, zizahitana umutungo w'igihugu, kandi zizasiga ubusembwa ku banyarwanda, kuko izi ntambara twagiye muri Kongo byanze bikunze buri munyarwanda wese azishyura, kuko tubizi neza ko bitazarangira gutya. Miliyoni 12 z'abakongomani zimaze gupfa, ntabwo nyako zizarangira gutya. Ibyo Mutamba yavugiye hari igoma akavuga ati Kagame n'agatsiko bafatanyije tuzabafata tubacire urubanza, none Kigali bakaba baribyo bitwaje ngo bavuye muri Rwanda kubera muri masezerano y'u Rwanda ngo kubera ibyavuzwe na minisitiri w'ubucamanza. Ibyo byose kandi tugenda tubona, ariko mu by'ukuri ni ibyo kwigiza nkana, ahubwo agatsiko kafatiwe mu ikorosi rikomeye cyane na ya diplomasi irimo ubuhanga bwinshi cyane ya Kongo, aho agatsiko kakomeje kugenda kajyana bwa bujanja janja bwa bucakura kakoresheje ku bwa ba Habyarimana. Buriya abantu bo kwa Habyarimana bari imfura, ntabwo bari ibifura, kubera ko imishyikirano bari baragiyemo za Arusha n'iki byose baremeye kuzagabana 50-50, ako Kagame agaca inyuma akamuritura yakaritura Habyarimana, jenoside igatangira. Mu by'ukuri niyo mpamvu yo tuvuga ko niyo jenoside yabaye mu Rwanda Paul Kagame afitemo uruhare runini cyane, kuko ariwe wayitangije. Nk'uko Kayumba yabivuze ati Jenerali Kayumba yavuze ati Kagame niwe watangije ino jenoside, kuko iyo mu gihe cya dry season, ni ukuvuga mu cyi ibyatsi byose byumye, iyo ujugunyemo igishirira uba ushaka gutwika ishyamba. Kandi koko niko byagenze, Kagame amaze kubona ubukana bw'interahamwe, amaze gucumekamo abatekinisiye be bagera ku bihumbi bitatu bari bafite ubukana bwinshi baya bakajuga na bagenzi babo, yaravuze ati reka ncumika ishyamba, kandi abikoze abiza abishaka, cyane cyane ku badari bamubwiye bati ugana iriya ndege uzaba utangije ubwicanyi. Umuntu bita Paul Kagame ati abatutsi nabo twajyanye mu nkambi, twabanaga mu nkambi, abasigaranye na Habyarimana nabo ubwo bahindutse nkabo, baranywanye, barashingiranye, abo ntacyo bitubwiye. Ariko byose turabizi ko umuntu bita Paul Kagame we yishakiraga ubutegetsi ku kiguzi icyo ari cyo cyose, atitaye ku bari mu gihugu, akaba ari mu by'ukuri yaratanzeho abatutsi bari mu Rwanda h'igitambo kugira ngo yigerere ku butegetsi, kuko amasezerano ya Arusha yari yarangije ibintu byose. Akaba ariyo mpamvu mu by'ukuri nkomeje kugenda navuga indi Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibintu ntabwo byoroshye, kandi tugiye kwinjira mu minsi ikomeye cyane, kuko ino ntambara uko twagiye tubibabwira maze iminsi nta byinshi mbivugaho, kuko hari ama operasiyo menshi cyane arimo kugenda ategurwa i Kigali, bo barabizi, baba bikangakanga, bamanuye ingabo hariya muri hepfo ya za Nyungwe, za Cyangugu, za hose bikanga ibitero i Burundi se simbizi, bikanga ibiti n'amabuye, akizi nkaba mvuga ngo bishyize hejuru bita abafeze dogere, ibyo tuzabireba nimba koko mu by'ukuri niyo Museveni yamufasha, niyo Kenya yamufasha, niyo za South Sudan zizamanuka izi ntambara. Niyo nkubwira ngo dushobora kwinjira mu ntambara imeze nk'aho izaba ari iy'isi yose. Izi ntambara mubona Uburusiya zirimo zirwana na NATO yose n'Abanyamerika, ni nayo mugiye kuzabona mu Rwanda hariya mu burasirazuba bwa Kongo, aho hari SADC ibihugu byose mwabonye ko noneho na Zimbabwe na Zambia Kagame yarashoboye kugenda ashaka kubinjirira ngo atazabyivangamo nabo bohereje ingabo. Ibyo bikaba bigaragara ko mu by'ukuri iyi ntambara Kagame ashaka igiye kuzaba intambara ikomeye cyane, ariko kandi nkeka ko ari we nyuma azarwana, kuko nababwiye nti buri mu generali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa agapfukamiro bari bahanganye,
ariko nko tubizi ko Kagame ari ikigwari, ibyo ntiyabikora. Ashobora kwemera akarika imbaga akicisha Abanyarwanda, we akavuga ati njyewe aho guseba nzemera ntware mfana n'Abanyarwanda, nkuko yavuze ati narangije kuba brainwashing bakabaye bose Abanyarwanda bumva ko bazamupfira nk'aho ari umwami. Mu by'ukuri niyo yaba ari mu makosa, nta munyagano utazi ko izi ntambara za Paul Kagame ari intambara z'ubujura, ari intambara agiramo ba imperialiste akoresheje abana b'abanyarwanda. Ariko ibi byose ari mpamvu nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na Click bafatanyije, nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ibi byose nkunda kubisubiramo, kandi ibi byose muzabibona. Ari mpamvu ubona minisitiri w'ubucamanza wa justice wo muri Congo Mutamba harigoma, arimwiganira n'aba nyurura abwira ati tuzafata Paul Kagame na Click bakora tubacira urubanza i Kigali, bakaba bagize iyi bwose bacitse ururondogoro ngo ibintu byacitse ngo kubera iki yacuzinze kuza kubivugira kuri metero nke yavuye ku mupaka. Ariko still bari muri Congo, ashobora kuvugira amagambo nk'ariya aho yaba ari hose, ni bumbiri cyangwa hari hose aho yaba ari, kuko ni muri Congo naho mu by'ukuri keretse niba uburasirazuba bwa Congo bwahinze u Rwanda kuba tutabizi, akaba yateye u Rwanda abivugiyemo hariya nyine. Banyarwanda ibyo tukaba tubiziranyeho. Tumanuke tujye muri Mozambique. Mozambique ibintu birakomeye cyane. Mozambique imyigaragambyo ikomejemo, wamupoza Venancio watsinze amatora, ariko umuntu bita Paul Kagame akaba ashatse kugira ngo afashe Nyusi kugira ngo batsindishe uzasimbura Nyusi ariko uwe mu ishyaka ryabo uzagumya gukorana na Paul Kagame. Kagame akaba yashatse kugira ngo abikore nk'uko yabikoze muri Central Africa, muri Central Africa uwo bita Touadera nawe Kigali yamurwanyeho ikamutoresha ku ngufu, akaba nigaragambyo, akaba n'indwano Kigali RDF ikarwana umuhenererezo kugira ngo kapitali idafatwa. Ibi byose nibyo yibwiraga ko ashobora kuzakora muri Mozambique, ariko imyigambyo muri Mozambique yibwiraga ko irimo kugenda ifata izindi ntera cyane, kuko ikigaragara cyo nuko imyigaragambyo yo muri Mozambique abarwanya ubutegetsi muri opozisiyo bashyigikiye umukandida watsinze ariko ushyigikiwe na perezida Nyusi n'u Rwanda akaba ari we baprokamye ko ari watsinze, abo bose barimo kwiyagagambya ku intangiriro bakaba babizi neza ko u Rwanda rubiri inyuma, bakaba mu by'ukuri mu mihanda bavuga bati twamaganye ingabo z'u Rwanda, twamaganye Paul Kagame ushaka kudukoloniza nk'uko yabikoze mu bindi bihugu. Mu by'ukuri abantu bo muri Mozambique baba barisobanuriye ko ibi byose birimo kuba ari umupango wa Kigali basomeyemo dire umuntu bita Nyusi Philippe Nyusi, kandi koko uriya mukandida baprokamye kuri yatsinze mbere ho gakeya yagiye mu Rwanda gufata briefing, yagiye wenyine private jet yamugeje Kigali ari wenyine, ibyo yaragiye kuganira na Kigali ntabwo tubizi. Ko no kumubwira ati tuzagufasha wenda unudeclara bazakwimyigagambyo tuzagufasha bizagira birangire, ariko ikigaya cyo muri Mozambique imyigagambyo igenda ifata intera izamuka izamuka ku buryo byanze kunze igipimo iriho byanze bikunze. Bari abagabo ba Mozambique baza giving up kuko na ba Philippe Nyusi bahunze atakiri muri capitale. Akaba ndi kumva kugira tubona kuri imyigambiro ikomeye cyane aho baba bamagana RDF na Kagame ko aribo bakomeje gusa n'abasunika buriya Nyusi n'uwo baprokamye ko ari watsinze amatora kugira ngo hagumeho ubutegetsi buzagumya gukoreshwa na Kigali, ariko uriya Venancio watsinze amatora bakamwiba, akaba akomeje guhagurutsa imbaga n'imbaga atanahari yibiri ku buhanga bw'ibyuma, aho tubona ko na bamwe mu basirikare n'abapolisi babishyigikiye. Imyigaragambyo tukatureba mu by'ukuri bikaba bigaragara ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame yibeshye ko Mozambique ari kimwe na Central Africa. Mozambique ho ifite urubyiruko rutekereza rudafubaganye ku buryo utapfa kubatamika ibyo ubonye iyo barangije kubona aho ikibazo gituruka. Kariyo mpamvu ubona ko bagumya kugenda bamagana u Rwanda, bamagana RDF na Paul Kagame ko ibyo bashaka gukora muri Mozambique bitazakunda, kuko urubyiruko rucanye ku maso. Akaba ari ibintu bikomeje kugenda dukurikirana hafi aho tubibona ko mu by'ukuri uta Paul Kagame yakomeje kuba umukozi wa imperialiste. Mwese murabizi ko muri Mozambique yagiyeyo ku busabe bwa Macron, tukaba tubibona ko mu by'ukuri na Paul Kagame akomeje kuba umukozi wa ba imperialiste kugira ngo bakomeze gusahura imitungo y'Abanyafurika. Ibyo kakugumye kugira tubikurikirana rero ntibisanzwe, nkaba nari mvuze ngo dukore ikiganiro turebe ku kibazo cy'u Rwanda kwivana mu masezerano ya Rwanda, aho twemeza ko mu by'ukuri Congo ikomeje kugenda itsinda urugamba diplomatique wa diplomasi,
aho mu by'ukuri Macron Yolanda umuvugizi wa leta y'u Rwanda ngo yahungabanyijwe no kumva minisitiri w'ubucamanza wa Congo avuga ko azafata Kagame n'ibyegera bye akabicira urubanza kubera ibyaha baregwa muri Congo miliyoni 12 z'abakongomani bamaze gupfa n'imitungo basahura. Ibi byose mu by'ukuri bikaba ari ibintu bigenda byerekeza ku mpera ya ya ntambara karundura twabwiye ko igomba kuzatangira, kandi narimo ibimwe bishize byose RDF ya 2023 bakarimo kugenda bagira pete zikomeye cyane kuri ma axe yose y'urugamba uko ari atanu: Nyiragongo, Rutshuru, Lubero, Walikale ndetse na Masisi. Tukaba tumaze kugenda tubikurikirana cyane aho Abarundi na CMC bakomeje kugenda batanga isomo rikomeye ku bahungu ba RDF M23 FARDC na SADC nabo ku zindi mpande. Tukaba rero tugenda tubona ko mu by'ukuri intambara uburyo iri synchronize, uburyo iri cordonne mu by'ukuri intambara ibyumwe bibiri bishize nikomezamo gutya. Mu mata y'15 z'ukwa 12 tuzaba tubona ishusho y'ino ntambara neza, nk'uko noneho twakomeje kugenda tubereka ko iyi ntambara tuyifite neza. Abo twabanye kuri radio umwe Komanda François nta kintu nigeze mbahisha, iyi ntambara muyifite kuri mapu. Ikiba gihari ni ukugenda muvivura kuri step ziba zigezweho. Ibi byose mwarabibwiwe, ikiba gisigaye ni ukuzagenda mubibonesha amaso uko ibintu bizarangira. Naho umuntu bita Paul Kagame we cyo namubwira ni kimwe: afite shwa ebyiri kandi izo shwa zose nazo ni ikibazo. Agomba kuva muri Kongo, ese na desida kuva muri Kongo rupfu murundi, naguma muri Kongo rwo ni urupfu rubi kurusha urundi. Ariko ibi byose twayimubwiye ubwo namubwiraga nti Paul Kagame mu ntangiriro zino ntambara bakiri hejuru mu Birunga muri Runyonyi na Cyanzu, nibwo namubwiye nti Paul Kagame iyi mapu ndayifite mwateguye muzakora muri Kongo irukana kabarebe, nkugira inama utazaseba utazatibaba. Ariko abagabo ngo nabafeze Rudogeri, ndamubwira nti niba wohereza bariya ba William Ryarasa akiri majoro na batawe bakaza kurasa Rugayi na Rumangabo, ntakwereka abahapfiriye, ntakwereka n'amavideo yo ku rugamba uko byari bimeze. Ibi byose ntacyo byababwiraga uko bagiye bapanga urugamba ku mwaka wa mbere. Abo twabonye kuri radio umwe nagiye mbere ku buryo intambara zari zimeze, amakamanda z'ibiki byose, ariko bari bafite ubwoba ngo faci ngo baramukina umukino bagira gute ba Museveni bande. Ariko ibi byose nababwiye ngo diplomasi ni urugamba rurerure. Ba Paul Kagame na ba Museveni ni abantu bahitamo ibiturika bakaba baguca mu bihumyo kuri abaciyemo Habyarimana, ariko umuntu bita faci ibyo byose nk'uko yabanje kwigira inshuti na Kagame akabanza akamumenya uwo ari we, akabanza akamenya carnet d'adresse yiwe, akamenya abo bamuri inyuma bose. Ibyo byose umuntu bita faci gukina umukino azi neza, yirinda gukina roger de l'adversaire. Abo twatangiranye intambara imyaka 2000 n'igice murabyibuka, nabwira ko faci agomba kwirinda gukina umukino roger de l'adversaire, kudakina umukino w'umwanzi. Umwanzi akuzanyeho umukino ugomba kukasa abakina football barabizi. Ibi ni byo rero Kongo yagiye ikora mu gihe irimo ikora diplomasi bishakaho n'ubushobozi. Bagiye barwana defensive abandi basubira inyuma ariko badatakaje cyane, bakibwira ko ari ugutsindwa. Ariko nk'uko Kongo ari uruhugu runini cyane, uko bagiye babakurura byagiye bisaba Kagame kongeramo ingabo. Uko babafashe zone bisaba ko Kagame yongeramo andi matayo menshi cyane, kugeza ubwo kubica bitagishoboka no kurwana kuri axe zose no kunaravita yuma ku max yose. Akaba ari ibintu bigenda bigora umuntu Paul Kagame kakanya kubona mu by'ukuri afite ikibazo gikomeye, kandi uretse kwicisha abana ba Rwanda nta kindi kizavamo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mwese twabanye kuri radio umwe, iyi ntambara murayifite, kandi ibyo nababwiye muzagenda mubibona. Hatazagira ubibeshya kuri faci n'abakongomane ku kintu bita diplomasi. Batwaye Kagame buhoro buhoro, step by step, kandi byarangiye afashwe mu kamasho nk'uko imbeba ifatwa mu mashu ikurikiye akaryoshye. Aka kanya umunsi wa none ngo bivanye mu biganiro, bamaze iminsi basinya ko bagiye kuvamo. Ibi byose byakwereka ko Kagame na timu ye barangije kubona ko nta gisigaye, igisigaye kama mbaya mbaya homba homboka. Agiye kohereza abana benshi cyane barwane cyangwa se agiye kubavanayo, ariko byose ni kimwe. Yaza gukurikira inama twamugiriye, ntago wabyigeze hano, yari gusebamo gakeya, ariko uyu munsi wa none ashobora kuzarangira nabi. Ntago ari ashobora ko abana bamaze kugwa hariya, abana b'Abanyarwanda bamaze kugwa mu izi ntambara hejuru ku nyungu za Paul Kagame n'aba imperialiste. Ni ibintu bibabaje cyane, kandi twongere tugaye bariya ba jenerali nkunda kwita ngo ni ba jenerali kabadi, ba kano kabadi, ba meja kabadi, aho binjijwe mu ntambara
bayibona ko ari intambara z'uburofa, ariko ibi byose burya ngo kwino se ntawe ujyana umwenda bigize abafize dogere bigiye cyose, ariko ukabona ko uwo bitaga umusivile wabwiye ati kusekana ngaite kusekana Tshisekedi te Kagame ngo we ngo yari bwariye ubwangu kumwe n'umurambo, ariko ukabona ko mu by'ukuri wamubijije icyuya, tukatubona ko mu by'ukuri birabaje. Urebye ibihumbi by'abanyarwanda amaze kugwa mu izi ntambara badafitemo n'inyungu, ibyo byose nababwira ngo abanyarwandakazi ba jenerali mudakadiri ba koloneli mudakadiri ba majoro mudakadiri, nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Mwongere mbisubiremo, buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishali, yayitsinda agapfukama ibo bari bahanganye. Kandi nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR bafitanye urubanza. Banyarwanda mutekereze, ntore ntore kazi mutekereze ko nyuma y'ibi byose ibigwari bizagwawa. Twakomeje kubabwira ngo twebwe urugamba twarwinjiyemo rwa diplomasi tuzi ko tuzarutsinda, arabibeshya ngo Kagame arakomeye ntabwo azakomera kurusha Kadafi cyangwa Saddam Hussein na ba Mobutu, bose baragiye. Ni Kagame nawe igihe cye kirimo kiramwegereza, kirimo kiramusiga. Banyarwanda nyarwandakazi, nk'ibisanzwe mwe kumwe nanjye Francois mutuye mu ngukuruza bwa radio y'ubumwe, mukomere kandi mujye mwibuka gukora subscribe, like and share, kandi mukibagirwe gusiga komantari. Turi kumwe tudagumye kugenda tuba updatinga uko ibintu biri kugenda bihinduka, cyane cyane ko byihuta cyane, ariko ibi byose bikaba bihinduka nk'uko twabibateguriye, twabateguje uko ibintu bizarangira mu minsi ya nyuma y'ubutegetsi bwa mwene Rutagambwa. Murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye